usanze umukunzi wawe uwo nyine uwo muri kumwe yego uvumbe ko umukunzi wawe ajya kuryamana n'abantu bahuje igitsina wabyitwara munsi buriya rero abantu baze kuduhaha ibitekerezo bo habaho relationship nyinshi turaza kugerageza twe tugerageza kutabogama tukareba impande zombi kubera ko buriya hari impamvu umuntu ahitamo kuba uwari we yego nese bundi hariho n'abakobwa barya abantu bahuje ibitsina none ahubwo nibo babaho ari benshi seriously twari abakuru ufite nese usanze girlfriend wawe aryamana n'abagenzi be bahuje ibitsina mbo dore rero ukuntu ngiye mbyumva reka ngiye mbivuge nk'umu psychologist urumva mvuye mu by'amarangamutima guys mba mugomba gusuzuma k'inzitiramibu zanyu zitarimo imyenge kubera ko noneho iyo umubu guciye urwaho ukinjiramo buri ukurya witonze ukurya ugusubiye hi guys hi people hi Rwanda mumeze gute twagarutse nyuma y'iminsi myinshi karame neza I'm fine urakomeye yeah long time bro I was sick you were sick yeah but ariko warakize yeah ndashimye imana meze neza thank you lord for your blessings on me yes why kaze nanone mu kiganiro cyacu Ruganzu TV show nukuri murakoze cyane kandi ndashimye imana ko najya kugaruka imbere ya kamera nari narwaye cyane ndiheba mbese ndavuga ati imana unyakire ariko hamwe n'imana no gusenga warorokira yeah ubu meze neza uru rwembe uracyaye nuko ubu ngo bikigezweho no kwiyondora kutuji utubuto bakuremere ariko ubundi nyine abakunzi ba Rugaze TV show bakuremere barebe ko wakwiyondora urifashe good fiyete yararwaye ba ngombwa ko ikiganiro kitaza neza uko byari bisanzwe ariko ameze neza turakomeza tubagezeho ibiganiro byacu nk'ibisanzwe Ruganze TV show n'ibindi bitandukanye dukomeze tuganire twungurane ibitekerezo ubundi byumve okay yes turabakunda cyane nk'ibisanzwe niyo mpamvu tugarutse nyine kugira ngo tuganire nk'ibisanzwe ntago tuganira ibintu byinshi cyane ahubwo tuba twibukiranye fiye ubundi byumva ubugarutse kuri kamera za Ruganze TV show byumva ya ni ibintu nshimira imana cyane n'inshuti zanjye zageze imba hafi ya wari warurwaye igisubura nari nararwaye malariya irangendira iranzengereza byatanu surara mu nzitiramo ya ndaramuziramo ubwo sinzi wamubwo wanduye ubwo yaracitse guys mba mugomba gusuzuma k'inzitiramibu zanyu zitarimo imyenge kubera ko noneho iyo umubu guciye urwaho ukinjiramo buri ukurya witonze ukurya ugusubiye yes ngayo nguko rero twagarutse cyane nyuma y'igihe kirekire tutaganira birambuye tutaganira ku ngingo tugenda turebera hamwe tuzana icyo abakunzi bacu okay thank you you know umwanya wa ubyumva ute mu kiganiro Ruganze TV show hano kuri M250 TV none uyu munsi mfite insanganyamatsiko igira iti mbese usanze umukunzi wawe uwo nyine uwo muri kumwe yego uvumbe ko umukunzi wawe ajya kuryamana n'abantu bahuje igitsina wabyitwara munsi ubyumva bro kabagari baba bade go bro what's that huh yes ubyumva ute ese wabyihangandira ese wabwanga wakora iki kundana n'umukobwa akundana n'umuhungu ariko never mind usanze ari kumwe n'umuntu bahuje igitsina ni imigirire itamenyerewe mu muryango nyarwanda ariko nanone iri gukura ntabwo twabyirengagize ni ibintu biri gukura ni ibintu biri gukorwa cyane n'urubyiruko rw'iki gihe muri iyo nkundura rero nk'ibintu bishyashya nk'ibintu biri kugenda bikorwa n'abantu batari bakeya usanze umuntu mwari musanzwe mukundana
Fiete bo ariko ubwo si cheating nk'izisanzwe buriya rero abantu baze kuduha ibitekerezo bo habaho relationship nyinshi turaza kugerageza twe tugerageza kutabogama tukareba impande zombi kubera ko buriya hari impamvu umuntu ahitamo kuba uwari we yego hari impamvu umuntu ahitamo kuba uwari we niyo mpamvu usanze yarahisemo icyo bo ku ruhande rumwe turaza kubona ko ari uburenganzira bwe ntabwo turi buze kubyitambikamo ariko nanone yaciye inyuma we bakundanaga umuntu ubundi wamubabare akubwiye ngo sinzongera ahubwo yabikoreye iki ubundi bimaze igihe kingana kibaze igihe kingana ubundi abyumvutiye arema bikora ubundi nyine bimufasha iki cyangwa se cyo bimufasha ntabyo tuzi niwe ubizi ahubwo wenda kuki gusa wenda for your information birashobora ko umuntu ashobora kuba umutinganyi akajya no muri relationship isanzwe byomba akabikora abahanga mu byizo relationship bagenda bagaragaza ko bishoboka ko wagira iyo mimerere yombi ukaryamana nawe umuhuje ibitsina ukaryamana nawe umudahuje ukajya muri relationship zombi bo ni topic nini ni topic irimo ibitekerezo byinshi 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 ndetse twakenera ko n'abantu benshi bagira ikintu babivugaho biranagoye kubyumva biri complex cyane ya biri complex ariko nyine icyo tugamije nuko twungurana naho ibitekerezo twungurana naho ibitekerezo ufite ikintu byumva ubo ufite ikintu byumva n'undi yagira uko abyumva buri muntu wese agira uko abyumva kandi nyine afite uburenganzira bwo kubyumva uko abyumva wese mu ruhande rwe buri wese agira ibitekerezo agira inyungane zise nyine buri muntu agira uko abyumva ku ruhande rwe yego ahangaha rero saa wavuze uti ntabwo ndakumva neza icyo wakora wowe ariko uko nkuzi ushobora kuba wambwira uti bye wamusezera my boyfriend to another girl to another boy your boyfriend to another boy not to another ese reka nkubaze ari ukuba yajya ku muhungu mugenzi we umuhungu mukundana no kuba yajya ku mukobwa niki wakwakira niki cyakorohera kumva ndetse ushobora no kwihanganira kumushikira byanyorohera kubyumva yanci inyuma ku mukobwa mugenzi wanjye ariko ku wundi muhungu mugenzi we ubwo rero ntago wowe ntago wemera cyangwa ntago nkanabyumva mbese hari ubwo nanamubabarira kundi mukobwa mugenzi wanjye ariko ku muhungu mugenzi we ariko rero abantu bahitamo relationship bashaka njye nyine ku ruhande rwanjye yego pe ndi Miss Ruganza ariko nyine nubwo ndi Miss Ruganza ariko nanjye mfite uko meze sinuko niyumva kandi ntabwo naza ngo mbabeshye ngo njyewe ngo yagendaga agatingana ngo nta kibazo ngo tugakundana njyewe namufashe nkabimenya kuko ari ukuri kajyajya mu bahungu bandi bagenzi sinzi niba ndi kwanarekana tukaba abaperezida kuko ariko yanciye inyuma kuri mugenzi wanjye umukobwa ushobora kuba ari inshuti yanjye cyangwa se ari n'inshuti y'umukobwa ariko aho birumvikana ni ugucana inyuma n'ibintu bisanzwe mwagihandoringa ukundi twagihandoringa ukundi ukundi ariko mwapfa kujya mu nama z'imishyikirano ku muhungu mugenzi we ntabwo nabyumva sinjyeho ngo mbeshye that is fiete niko abyumva ese wowe ubyumva niko mbyumva pe wowe ubyumva ute wowe dukurikiye wiganireho n'umuntu na mugenzi wawe muri kumwe wisanze muri iyo situasiyo umuntu mukundana ukamenya ko ari umuntu uryamana cyangwa se ukundana reka twe kubyita kuryamana kubera ko bajya no muri relationship hari wakazaryamana nabo bakoze mariage ntaho wamenya ariko nyine ukajya mu rukundo n'umuntu muhuje igitsina
None so uko tuvuze yewe wowe yewe nese bundi hariho n'abakobwa bakuva barya bana bakaje bita none ahubwo nibo babaho ari benshi seriously spara bakuru ufite nesanze girlfriend wawe aryamana n'abagenzi be bakaje bita na wabyitwara mbo dore rero ukuntu ngiye mbyumva ukuntu mbyumva ni gutya mbere na mbere njyewe ukuntu numva relationship yari yose buri muntu afite uburenganzira bwo kujya muri relationship yari yose kuri kote yanjye ntabwo nabikora numva ariko kuri kote z'abandi abafite impamvu yabikoze hari n'ibituma yabijyamo hari n'uburyo abona ibintu wenda uburyo yabyitwaramo ndetse n'ingaruka zabyo yaba nziza cyangwa mbi niwe ububizi cyo hanyuma biraje umukobwa dukundana menye ko ari muri iyo kategori y'abantu baryama bakundana n'abantu bahuje igitsina ibyo ari byo byose igitsina cyangwa igitsina rumva mbo uwo muntu umufata nk'aho nyine anci inyuma cyangwa se ntindetse nk'uko yatindika abandi bose bayo kuba ntendetse ku wundi muntu bahuje igitsina ntabwo mbyitayeho twabihandoringa muri uko kuvuga ngo wantendetse cyangwa se wanciye yewe kubera ko cya mbere ntabwo ndibuze kujya hariya ngo mucire urubanza ngo ibyo ukora si byo ni uburenganzira bwe ko yaba aguciye inyuma ko bahuje igitsina yaba aguciye inyuma ko badahuje igitsina ntabwo bikura uko yaguciye yewe rero namwicaza ambwira ni rero ese kuki bi wabikoze undi ngiyewe urankina cyangwa n'ukugira ngo uyo by'uburari byitwe ko relationship zisanzwe zijyamo ariko ukigira mu byawe ku ruhande tukabiganiraho kwa kundi tujya tuvuga nkamubwira nti nimbuzi imyemvire yawe imyemerere yawe n'imyizerere yawe nuko kwiyumva kwawe nimba wumva ntacyo byagutwara ko turangiza no relationship ukikomereza umurongo wawe cyane ko uri interest cyangwa se wishakira abantu buje zina kandi tureke aho turimo twabivamo nkavuga ati don't worry ntabwo nguciriye ubanza ngo wakoze ibi kuko urumva nyine niyo mahitamo ye none se anakubwiye ati bimbaho kandi nta kimwe cyo kureka ndagukunda cyane nawe ndamukunda cyane break up ubundi rimwe na rimwe bikenewe mu buzima wakwihanganira kuba kumwe n'umuntu yitwa umukunzi wawe ariko afite n'iyo mimerere yo kuryamana n'abazi bahuje ibitsina ajya yinyabye akagenda akabikora wakwihanganira kugumana nawe n'ibyo bintu abikora wowe wabyemera nakubwiye ngo nta igisubizo nkeneye wowe nta n'ibisobanuro ukeneye mwese bamuruzi ni amahitamo ubundi yaba yaraje kunyaprocinga ngo turi inshuti ubundi wenda reka tugaruke muri reality afite impamvu buriya yabimuteye yego reka njye mbivuge nk'umu psychologist urumva mvuye mu by'amarangamutima buri muntu agira uko ateye agira n'uko yiyumva buriya ari n'uburenganzira bwe yes ntabwo kumutera amabuye ariko ikintu tutari kwihanganira muri ruganze nitugaruka muri ruganze ni ugutendeka no guca inyuma tutitaye kuba uri guca inyuma cyangwa se gutendeka ku muntu muhuje cyangwa mudahuje igitsina ya turavuga ngo ruganze muri relationship bana n'umuntu ukunda ubwo n'umukobwa ruganze se ruganze kuri fiyete na fayida yego yarayo tuzayegera indi ngingo ruganze kuri kararisa na risa ubundi baravuga ngo niyo ruganze kuri karori na kariza nicyo gituma umugore aza nyine ngo nawe ari umugore umugabo azasiga se na nyine nawe aba ari umugore mu bagabo agasanga umugasha
Eh, ugusa viwanyu uri uri korode. Yitu buhinduka ko bintu. Ubwo nava ubwo ubusina se ndiye wakubaka. Eh, ubwo waba uri umugabo. Uri umugabo boroko. Oh yes. Yango barabironga ari. Oye. Barabironga. Je nago ndi kumwe nawe. Yesu Kristo. Eh. Bo. Bura rero twi muri psychology ikintu tubyumva imitekerereze n'imyitwarire. Hari impamvu umuntu yitwara muri ubwo buryo. Ngari ko byano mbyumvishe vuba n'ubundi bije vuba kera ko ntabwo. Mu mutwe wawe bije vuba. Byahoze ariko no muri bibiliya ngo byahozeho ngo hari igihugu n'iki hari igihugu ngo Imana yayoretse kubera nyine tujye kubera ibyo bintu cyahirimo abagabo n'abagabo babana abagore n'abagore babana ni ibintu bisanzwe na kera Imana yacu rero tukuragije urwanda ahubwo nuko abantu bibaje mu matwi vuba gusa ngo na kera byahoze ubwo byatume twora turengana ingaruka zimwe muri byo nuko wenda bishobora gutuma ko umugabo n'umugabo ntibabyara ariko ngo hari no gukorwa technology bakabyara se buryo bazajya babyara abyashye ninde iri kuyikora technology ngigeze kuri bayi ni mu byare ma mana yanjye yabyare ako rero mbanze nabare byara ndi ngisigeze kumushoza Aya si cyo gihe cyose ko byari biriho yari gize kumusaba. Yo bisha fasin bizire bari ko nyindu wavuba nanjye. Ari wavu? Ntago bizire ko pe. Wenda reka tugabaje biradasekeje kubera ko nyine ko byumva biragoye. Biradasekeje biranababaje. Ba biranashimishije kuba byemera. Ariko bi nyine ku Rwanda mwe rababaje. Bishimishije ababikora n'ababyemera. Kuba tabyemera birababaje. Kuba byemera birashimishije. Urumva rero birakomeye nyine ni topic ikomeye nago dushaka kugira budukomeretsa Birababaje kuba nakwibyarira Kennedy Eh akakibera yashitse mu myaka ingahe itangiye kwitaba Kedin akasanga kekere akahita yibera kere Oya agasanga undi agasanga kere nawe Eh mukanya bakaba Kedin bakaba Kuri fiete birababaje ariko kuri kanaka uri ubyinjoyinga ntago bibabaje Mhya Oh, I'm enjoying. Eh. Ano rero kuri M250 TV to twita ku buzima bwo mu mutwe. Tuzi n'impamvu ibyo biba. Nzabategurira ikiganiro kuri muri Psychology for Better Life. Sibyo fie na uzacyumve. Eh, na uzacyumve ubiba ibyo bintu bibaho. Kubera icyo umuntu ashobora kwitwara mu buryo butandukanye n'igitsina fite. Okay. Agahitamo kuba umuntu atari Nimba ari umukobwa kumva yakwibera umuhungu. Imisembura hari wenda. Eh? Oye, byose hazamo impamvu nyinshi. Hazamo impamvu nyinshi ngira ngo wakuze wumva abantu babanga ibinyabibiri. Nabyo tuzabikoraho ubushakashatsi n'ubusesenguzi tubabwire tubibaviri mu zindi muzingo ariko wenda kuri iki kiganiro twa turimo twirebera ikijyanye no guca inyuma kubera ko turi mu kiganiro cyacu ruganze turi kureba ukuntu umuntu yabyitwaramo ku ruhande rumwe nka fiete utarabize cyangwa utanabyemera yumvishe n'ibiganiro by'imishyikirano bitabaho ariko mu byukuri wenda twagana ku musozo tuvuga ngo nibyo buri muntu agira imyemerere n'imyumvire bye yakanabo wari ariko rero ntabwo narinzi ko nyine bishoboka ko umuntu yakwiyumva mu buryo bwo kuba yajya muri relationship y'umukobwa n'umuhungu for example umukobwa akaba muri relationship hamwe na boyfriend wiwe mukanya akagira na girlfriend wiwe uri close nyine babana cyane bibaho ngira ngo yakabaye ajya muri relationship n'umuhungu n'umukobwa cyangwa akaba abari muri akenshi biterwa na guilt ipfunwe ngo bameze gutya mbese nta na hamwe ahagaze uzi impamvu se akenshi bishobora kuza mu busobanuro bwinshi ariko impamvu imwe ngiye kubabwira nonaha kubera ko dusanzwe tuzi ko muri societe yacu bitafatwa neza bidakunzwe bitemewe ndetse abantu benshi batabyemera nubwo ushobora gusanga n'itegeko nta kintu ribihakanaho cyangwa ribirwanyaho ariko imyumvire n'imimere n'imyitwarire na
n'umuco usanzwe mu bantu runaka basanzwe bazi ko umugabo n'umugore ari bo babana. Uwo muntu rero ufite ibyo byiyumvo byo kuba yakwishangira umuntu bahuje igitsina abafite ubwo bwoba bwo kugaragara nk'umuntu bana n'umuntu wahuje igitsina ku ruhande akaba afite nyine ibyemewe ugada point akafite ukuntu yibeta urumva aho ngaho abatarakira neza no kwiexpose neza mu uwariwe bimutera ipfunwe kubiteza akazamo ku kantu ko kuba yacitinga urumva ku ruhande rumwe ari guhemukira kanaka cyangwa se wa wundi usanzwe yemera relationship isanzwe ari kwifasha kubera ya grit afite kubera rya pfunwe afite bigatuma agira undakomeretse cyangwa asigira icyo kintu kimeze gutyo kandi nawe ntago afite hafite ubundi buryo abigenza ari kwifasha buryo afite bwo kukubwo kugakarira makubwira ngo ntago nisanga muri relationship zawe nakobwa ha urumva birakomeye ese mwebwe mubyumva gute tubwire namwe mubiganireho igitekerezo nyunganizi ikibazo mutwandikiye muri comment twandikiye muri comment yeah turakunda cyane yes fiye twakoze kubana nanjye muri iki kiganiro kitari cyoroshye wakoze nawe reka tubonane mu kindi kiganiro hano kuri M250 TV ukore subscribe kugira ngo tujye tubana ciao.